Ndebere mwamwuka byaramwe. Mpereza we, mumpereze tuvugane. Ahubwo chéri, kuja guhaha ko nagutumye ngo uje kwenda igitaci nk'iki canje, nakubwiye ngo baguhereze aka gahwiji koko? Uzi ko umwana kampereje nkumirwa? Ja mu iduka nk'iryo nagiyemo ejo, turi kumvikana, baguhereze telefone ya touch nk'iyi yanjye ntunze nshaje, ubabwire ngo ni A50 itel. Hey, ifite batiri, umuriro gwayo gumaragamo iminsi 2, kandi ugundi mwihariko gwayo ifataga 4G. Ni ukuvuga ngo interinete wajaje urakoraho bikanyaruka, nakuri ukundaga kuja urirebera nsabi, byaje biranyaruka. Aha ikindi cya nyuma, chéri wanje, nkubwiye, iyi telefone iratandukanye n'izindi zose kuko urukumva yujuje ibyiza byose kandi ifite igiciro cyo hasi cyane, amafaranga 92,000. Bijane nibayikwima wowe mpamagare noneho tunabarege kwanza banabafunge. Hera hera, hey, ja kugura telefone nzima, ukugura utu duhwiji. Chéri, niba agiye kukubwira ko ifite gigabyte 64, ezu we.